itorero niho twese tuvomaho udafite aho uvoma nta nicyo wamarira abaturage muri iri torero rero twahawe amasomo menshi kandi atandukanye kumva neza inshingano z'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ubereye igihugu n'uburyo tugomba gufasha abaturage bacu gusohoka mu bukene tubateza imbere cyane cyane ndabivugira yuko hari abaturage benshi bajyaga bafashwa kwikura mu bukene ariko igihe cyose bakumva yuko leta izajya ihora ibasunika buri icyo bakeneye cyose bakagihabwa ariko ubu ngubu muri aya masomo twahawe ntago ariko bimeze ahubwo umuturage azajya ahabwa ibikorwa bikomatanije bimufasha kumva neza ikibazo yari afite ariko binamuherekeza kugira ngo mu mwaka umwe imyaka ibiri bwa bukene busohokemo noneho dutangire gufasha undi muturage nawe ave muri icyo cyiciro ibyo rero bizatuma mu kagari nyoboye niba nari mfite abakene 30 buri myaka ibiri niba twafashije abaturage 10 ejo tutongera kubafataho umwanya ahubwo dufata abandi 10 ku buryo ubukene tuburandura burundu hanyuma hari n'ibi bibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage ukumva ngo umuturage ntagira toilette umuturage aba mu ntagira isuku mu ngo mbese ibi bibazo byose byari bibabangamiye ariko twebwe tukaba twabikoraga mu buryo bwo kubihushura nyuma y'iri torero bizahinduka burundu kuko twajyaga dukora rimwe na rimwe dukorera mu kajagari ariko ubu tugiye gufatanya n'ibyiciro bitandukanye abafatanyabikorwa inzego zatowe bose binjire mu gikorwa nyirizina bitume umuturage noneho yumva indangagaciro zo gusigasira ibyo yari afite bose bajye mu muco mwiza ariko bigendane n'itorero ryo ku mudugudu aho uzasanga abaturage bose biyumvamo kimwe ibikorwa bigomba kubateza imbere kandi natwe nk'abayobozi tukabaherekeza twumva natwe tubifite ku mutima kuruta uko dushakira ibisubizo ahandi kandi ibisubizo biri muri twebwe.